Umudamu yitwa Kayirangwa Rodi utuye Ntarama mu karere ka Bugesera mu burasirazuba bw'u Rwanda arasaba abafite umutima utabara kandi wa kimuntu kumuba hafi nyuma y'aho umwana w'imyaka ine yagiye mu rugo rw'umuturanyi maze ahanywa ya aside. Ubu kugeza ubu aside imumereye nabi cyane yaranamwangije bikomeye aho avuga ko kugeza ubu asabwa miliyoni zisaga 43 z'amafaranga y'u Rwanda kugira ngo abe yamuvuriza mu Buhinde. Aganira na BTN TV yagarutse ku buryo yanywe ya aside ndetse anagaruka kuri ibi bijyanye no kuba yizivuriza mu Buhinde. Nitwa Kayirangwa Rodi ntuye mu karere ka Bugesera mu murenge wa Ntarama Kagari ka Nzenze umudugudu wa Kera. Ugisobanura ikibazo uko kimeze muri rusange cy'uyu mwana uko byatangiye. Uyu mwana rero ikibazo uko cyatangiye ntago twari duhari twembi abantu twese mu rugo nuko umwana twe twamusize hano mu rugo ari kumwe n'umukozi noneho mu kanya kuko nge nari mbasize mu kanya gatoya hashize nk'iminota nk'isaha ebyiri ninge babashije guhamagara barambwira ngo umwana wawe agize ikibazo. Muri uko kugira ikibazo uwari uhari ni umuntu wari urimo udukorera hano mu rugo atari umukozi arampamagara arambwira ati umwana wawe agize ikibazo. Ndamubaza se bigenze bite mu kumbwira yahise ambwira ati hari ibintu anyweye. Ndamubaza se ni ibiki urumva ni umuntu mukuru undi wari uhari twe ntitwari duhari. Ndamubwira ndi se ni ibiki anyweye abashatse gucira akamuzanira agakombe. Arambwira ati umwana yitwa Hirwa ati Hirwa hari ibintu anyweye ati mu kubinywa arangije ndamubaza se ni ibiki anyweye ndamubwira nti nsobanurira urumva ntiyabona uko asobanura kuko yari amaze kubinywa umwana ahita aruka amaraso mu kubinywa ijosi riranigana umwana agwa hasi ndamubaza se ni ibiki kuri we nta kintu yabashije kumbwira kintu yabashije kumbwira yarambwiye ngo reka mpamagara ahantu abinyweye mu baturanyi kuko yabinyweye mu baturanyi ibyo bintu yaranyweye kwezi kwa gatandatu ku itariki 9 kwa gatandatu ndamubaza se ibyo bintu anyweye we ntago yabashije kumbwira yakoze iki yahise ahamagara abo ngabo urumva bo babikoraga ibyo bintu by'amasabune. Arababaza ati se umwana unyweye ibintu nk'ibi ko arangaha iwanyu abinywereye byagenda bite. Ikintu yabashije kumbwira yabashije kumubwira uwo muntu yaramubwiye ngo ikintu nabo ngo ikintu babasha kuha umwana ngo ni amata nari nyafite arangije amata arayamuha umwana asa nk'aho ahembukaho gake arambwira ati amaraso yo kuruka amaraso byo biragabanutse reka mukuzanire mukamujyane kwa muganga urazo nsangayo. Ndavuga nti mujyaneyo mpita mubwira namujyane clinique iriya y'inyamata Kira hari clinique hari inyamata yitwa Kira namubwira nti mujyaneyo n'umujyanayo umwana ndaza muhasanga namusanze nagiye musanga y'umwana
ikintu cya bamukoreye ubwo nabo bahise bamuha amata bamuha na bya bintu by'amakara byo mu bagorozi bamuha bamutera n'ibintu by'imiti y'amaselumu kugira ngo umwana nyine urumva yari yanegekaye n'amaside nagiye bamuha rendez-vous urumva ni ibintu byihutirwaga bari bamaze urumva umwana yaramaze hafi ibyumweru bibiri birenga atarya bari kumukorera ubuvuzi bwihuse kugira ngo barebe ikibazo umwana yagize sashika bahise bampara nagiye ari kwa kabiri bampara ndevuye kuwa kane kumucisha mu cyuma bamucishije mu cyuma ikintu babashe kumbwira barambwiye ati umuhogo w'umwana wabashije kwangirika sashika niwo bampaye ubuvuzi bw'umwana bwa mbere babona bisa nkaho bitakunda bagumye batubwira ko icyashoboka nuko twamujyana mu Buhinde bakaba aribo bamukorera ibyo bintu mu Buhinde ikintu gisabwa ikintu badusabye amafaranga menshi bitewe n'ukuntu tumaze igihe tumuvuza umwaka hafi umwaka wose urumvure urashyitse umwaka urasa nkaho ugeze ubushobozi bumaze kudushirana urumva kuvuza Faisal ni ubuvuzi buhenze kandi n'ubuvuzi bwe n'ubuvuzi buhenze ntabwo ari ubuvuzi bavuga ngo ni ubuvuzi bworoshye amafaranga akenewe batubwiye miliyoni 46 n'ijana ndakeka ahari ikintu nk'umubyeyi njyewe nifuza ikintu cyamfasha mbonye ubufasha kuko njyewe mu byo nari nshoboye nk'umubyeyi narabikoze iba bigaruka bite n'imibereho itamworoheye nyuma y'aho uyu mwana hamaze kumwiya acide ndetse agahura n'ibibazo bitandukanye dore ko no kugira ngo abone ibimutunga cyangwa se byamugaburira nawe ubwe ari ingora abahizi ikintu tumukorera nkatwe nk'ababyeyi dufata ibiryo tukamutekera yitwa nka potage tukabisya muri kariya kantu ka blender bigahinduka ibintu by'isosi twamara kubisya tukashyira mu bintu mu kantu kitwa serenge sinzi niba serenge twarangiza tukamugaburira tugashyira muri sonde igikoma nacyo dushyira muri sonde mu muhogo nta kintu gicamo urumva kunyorohera ntago byoroshye kubera ko umuntu urwana n'umuntu kugira ngo abeho ariko urumva biba bigoye kuko ubuvuzi tumaze kumukurumva kuvuza umwana guhera icyo gihe n'ubundi duhora kwa muganga buri kwezi tugira randevu yo kumujyana kwa muganga sonde ye buri kwezi igomba guhindurwa kuko hari itanahinduwe hari igihe naziba bikaba ngombwa ko tugira ubuvuzi bwihuse tuhita tumujyana kuko niyo umutunze naho aho bigeze rero nkeneye amaboko y'abandi bamfasha nimero za telefone ni 0788584467 Hi, Sunday. Ni inkuru ya Remi Ngabonziza mu ijwi rya Celestin Ntawirusha amaboko BTN TV.